Ni Imena Official munyemerere dutangire amakuru yacu tuyahera kuri ino nkuru ifite umutwe ugira uti Perezida Kagame yageze muri Katari. Perezida Paul Kagame yageze muri Katari aho yitabiriye isiganwa rya Katari Grand Prix rizabanziriza irya nyuma igize umwaka wa Formula 1. Amakuru dukesha ibiro ntaramakuru by'abanyakatari avuga ko Perezida Kagame yageze muri iki gihugu ku wa gatandatu tariki ya 30 Ugushyingo 2024 ubwo yarageze ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Hamad International Airport kuri Doha, yakiriwe n'umunyamabanga muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga wa Katari witwa Dr Ahmed bin Hassan Al Hamad ndetse na ambasaderi w'u Rwanda muri Katari Igor Marara Kayinamura. Katari Grand Prix ni isiganwa rya 23 muri 24 igize umwaka muri Formula 1 rigiye gukinwa mu gihe Max Verstappen yamaze kuryegukana kuko arusha abandi amanota menshi. Iri siganwa kandi si irya mbere Perezida Kagame agiye kwitabira kuko hari n'andi masiganwa yakurikiye arimo Singapore Grand Prix riheruka kuba muri Nzeri 2024. Muri Singapore kandi yahakurikiye irindi rusiganwa nk'iryabaye muri 2022, anagirana ibiganiro n'umuyobozi mukuru wa Formula 1 Group itegura iri siganwa Stefano Domenicali. Muri Katari iherukagayo muri Gashyantare 2024 mu rugendo rw'akazi rugamije gushimangira umubano usanzwe hagati y'ibihugu byombi. Perezida Kagame ari muri Katari mu gihe u Rwanda rwahawe amahirwe yo kwerekanirayo umwihariko w'ubukerarugendo bwarwo n'aho rugeze imyiteguro y'inama ya FIA. Abakinnyi bazitwara neza muri iri siganwa ndetse n'abandi bose igenzurwa n'ishyirahamwe ry'imikino yo gusiganwa mu modoka ku isi FIA bazahemberwa i Kigali mu nteko rusange yayo iteganyijwe mu Ukuboza 2024. Reka tuyakomereze mu karere ka Ruhango aho inkuru ifite umutwe ugira uti abantu 4 batawe muri yombi bakekwaho gusenya imva no kugura ibyuma byari bizubakishije. Inzego zishinzwe umutekano mu karere ka Ruhango zataye muri yombi abantu bakekwaho gusenya imva mu irimbi no kugura ibyuma byari byubakishije inzu mva zishyinguwemo riherereye mu murenge wa Ruhango. Abantu 4 bari hagati y'ikigero cy'imyaka 18 na 44 nibo bafashwe na polisi y'u Rwanda bashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu murenge wa Ruhango. Abatuye aharirimbi ryasenywemo imva mu mudugudu wa Kibingo mu kagari ka Munini bavuga ko bababajwe n'isenywa ry'imva zari zishyinguyemo abantu babo ndetse n'abaturanyi babo. Amwe mu baturage yagize ati iyi nkuru ntiyadushimishije kuko abashyinguye hariya bamwe ni ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu. Ejo bundi najyanye na Grace tugiye gukora ku mva ya mama we, noneho tubona hepfo naho basenye indi mva y'umuntu w'umubyeyi, babafunge bumve uko bakoze ibitari byo. Hanyuma undi muturage avuga ko gusenya imva mu irimbi ari ubushinyaguzi. Yagize ati ibyo bakoze ni ubushinyaguzi kuko kujya ahashyinguye umuntu ugasenya imva ntibikwiye, bafatwe bahanwe n'amategeko. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo SP Habiyaremye Emmanuel yavuze ko abo bantu bakekwaho gusenya imva bashyikirijwe ubugenzacyaha RIB. Ati tariki ya 27 Ugushyingo 2024 hafashwe abantu 4 bari hagati y'imyaka 18 na 44 bakekwaho kwangiza imva no kugura ibyuma byari byubakishije imva. Abo bakekwaho bashyikirijwe ubugenzacyaha. SP Habiyaremye Emmanuel yakomeje agira ati turaburira abishora mu bikorwa nk'ibi by'ubugizi bwa nabi kuko polisi iri maso kandi ikaba idashobora kubihanganira. Reka dukomeze n'andi makuru tunyarukire muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ho muri Fizi kabisa ibintu bitameze neza cyane. Ni inkuru igira iti FARDC iravuga ko yishe abarwanyi 5 batwirwaneho iminembwe.
FARDC iravuga ko nibura abarwanyi 5 bo mu mutwe wa Twirwaneho bishwe, abandi 3 barakomereka bikabije mu gico cyari cyatezwe ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuwa gatanu tariki ya 29 Ugushyingo 2024. Ni mu gace ka Karingi Iminembwe muri teritwari ya Fizi, ni mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ni mu gihe Twirwaneho ishinja FARDC kwica abaturage, inka no gusahura. Hanyuma inkuru ikomeza igira iti nk'uko byatangajwe na Liyetona Marc Erongo, umuvugizi w'ibikorwa bya Skorade muri Kivu y'Amajyepfo, ingabo za guverinoma zaguye mu gice cy'umutwe wa Twirwaneho muri kariya gace ko mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ati mu gukora kinyamwuga FARDC yatatanyije itsinda ry'abantu badafite uburere, bituma hapfa abarwanyi 5 na 3 bakomeretse bikabije mu mirongo yabo. Mu gihe yizeza abaturage b'abasivili ko bazarindwa ndetse n'umutekano w'umutungo wabo, ingabo zirasaba ubufatanye bweruye mu rwego rwo guhangana n'ibikorwa icyo ari cyo cyose cy'umutekano muke cyatorerwa n'aba batubaha amategeko. FARDC yamaganye igikorwa yise iterabwoba kandi isezeranya ko izasubiza yihanukiriye kandi ikomeje. Umutwe wa Twirwaneho uhakanye amakuru atangazwa na FARDC, ahubwo ushinja ingabo za leta kwinjira mu baturage ba Karingi zikarasa ikinyeganyega cyose ndetse zikinjira mu ngo z'abaturage zigasahura n'ibiyiko. Twirwaneho kandi yifashishije amafoto ivuga ko kuwa gatanu inka nibura 200 zishwe Iminembwe, abagore, abana n'abakecuru bafatwa ku ngufu kuko jenoside yateguwe ikomeje Iminembwe. Reka tugane ku musozo, ariko reka dusoreze kuri ino nkuru nayo ya nyuma, aho inkuru ifite umutwe ugira uti ubu ni moto ejo ni bisi. Ibi byatangajwe na Minisitiri Dr Gasore ku guhagarika ibinyabiziga bya lisansi muri Kigali. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr Jimmy Gasore yatangaje ko mu rugendo rwo kugabanya imyuka ihumanya ikirere ndetse n'umwuka wanduye abantu bahumeka muri Kigali, hafashwe icyemezo cyo guhagarika gutanga impushya kuri moto nshya zikoresha ibikomoka kuri peteroli, ndetse ateguza ko ari icyemezo gishobora no kuzagera kuri bisi. Mu Gushyingo 2024 nibwo hafashwe icyemezo cyo guhagarika kwakira moto nshya zikoresha lisansi ku isoko ryo mu mujyi wa Kigali. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr Jimmy Gasore yabwiye RBA ko iki cyemezo kireba abashya bashaka kwinjira mu kimotari kizatangira kubahirizwa tariki ya 11 tariki ya mbere Mutarama 2025. Ati umuntu mushya uje gukora ikimotari najya kuri rura azasabwa ko moto akoresha y'amashanyarazi. Yahamije ko nyuma ya moto hazakurikiraho na bisi zihora zizenguruka mu mujyi wa Kigali. Ati ibinyabiziga bikorera ahantu hamwe nibyo bizaherwaho, moto icuruza ikorera i Kigali gusa ibifite aho yiyandikishije mu mashyirahamwe aho igomba gukorera. Iyo urebye na bisi zo ziguma zizenguruka mu mujyi, nizo turi kureba ngo turebe koko ibihari bihagije, ariko mu gihe cya vuba nazo zizafatwaho icyemezo. Ati ni urugendo rukomeza rero rugahera kuhubona uvuga ngo ibi mbikoze sinahungabanya ubuzima bw'abanyarwanda ndetse n'ubukungu bw'igihugu. Moto za lisansi ntizizacibwa burundu. Dr Gasore yagaragaje ko kuva u Rwanda rwakuraho imisoro ku binyabiziga bikoresha amashanyarazi n'ibiyakomatanya na lisansi byatangiye kwiyongera, ariko moto ziba akarusho. Gusa yahamije ko izikoresha lisansi ziri mu mujyi zitazakorwaho, ndetse n'izijya mu bice by'icyaro zitazabuzwa gukora. Ati moto zarihuse cyane kurusha ibindi binyabiziga mu kwitabirwa, ku buryo uvuga ngo uyu munsi turabona ko isoko ryiteguye. Ryagaragaje ko isoko rya moto z'amashanyarazi ryakuze ku buryo rishobora kwikoresha ryonyine. Yashimangiye ko ibikorwa remezo n'aho bisimburanya bitari henshi mu mujyi wa Kigali, ku buryo iki cyemezo bizoroha kugishyira mu bikorwa.
Ati icyemezo cyafashwe rero ntabwo ari icyo guhagarika moto kwinjira mu gihugu. Minisiteri y'Ibidukikije yasobanuriye impamvu y'uburemere bw'ikibazo cyo guhumana k'umwuka n'ikibazo kirebwa n'uburyo bwagutse ndetse n'urugendo rurerure tumazemo igihe nk'igihugu. Kuva imyaka ishize hari ibyemezo byagiye bifatwa, harimo no gukuraho imisoro ku binyabiziga byose bikoresha amashanyarazi n'ibikomatanya amashanyarazi na lisansi hybrid. Kugeza muri 2024 imodoka zikoresha amashanyarazi n'iziyakomatanya na lisansi zariyongereye kuko ubu zirenga 7,000. Minisitiri Dr ati imodoka turimo turazishyiramo imbaraga nyinshi, ariko ntiwabyuka uyu munsi ngo uvuge ngo imodoka z'amashanyarazi wenda tugire icyemezo gikomeye tuzifataho, kubera ibikorwa remezo by'ibanze ntibiraboneka bihagije, cyane cyane ibijyanye no kongera umuriro muri batiri. Ati ni urugendo rero rukomeje, uyu munsi ni moto, ejo ni bisi. Ati cyane cyane ubu turi kureba bisi nazo ubona ko ari ikindi cyiciro gishoboka, kubera ko bisi zizenguruka ahantu hamwe. Kugeza muri Kanama 2024 mu Rwanda habarurwaga sitasiyo 24 z'amashanyarazi, enye zongera amashanyarazi muri moto n'ahantu 49 bongerera amashanyarazi muri batiri za moto bakanasimburiza abamotari gusa izo mu ngo ntizabarirwagamo. Isesengura ry'ibanze ryagaragaje ko mu gihugu hose hakenewe nibura mu by'ukuri sitasiyo 226 zizafasha kongera amashanyarazi mu modoka. Ni aha ngaha dusoreje amakuru twari twabateguriye. Mukomeze